nk'abavandimwe ba Kristela turagira ngo tumu bashimire ni mushiki wacu ariko imyaka yose twabanye yatubereye umugisha cyane uyu munsi rero kandi tubwira Gervais ko tumwishimiye muryango wacu igihe tumaranye nawe ni umusore mwiza kandi ukunda Imana rero tujya twizeze ko Kristo rutwaye nawe ari umukobwa mwiza ushima Imana uyikunda kandi uyikorera Mami wanje morena ka Ugu sasa usabonere kure Mami wanje tuzajane Mama vuta mitaba Kristel, sinakubwira byinshi kubera ko je mvura munsi Karibu mu rugo muri famiye Turagukunda cyane urabizi tuzakomeza tugukunde ibihe byose ndaguhamiriza cyane ntuzashidikanye Imana iguhaye umugabo mwiza cyane uzamudukundire umwiteho turamukunda ariko turahamya neza ko uzarushaho murakoze cyane urugo rwiza Ndagira ngo twibukiranye uyu munsi ku munsi ubukwe buranezeza pe sindabona umuntu utaha ubukwe baraharida wenda sindamubona ariko nuko badahari abantu bataha ubukwe barakaye bajya babaho wenda bakati Kristela Ranchit yagucitse yagiye mu pepere burundu wenda ushaka uzasiba telefone ye ariko yagiye cyangwa se Gervais Ranchit ariko ubundi ubukwe bunezeza abantu benshi na Bibiliya nabitegeka iravuga ngo ubukwe bwubahwe ubukwe bwubahwe na bose que le mariage soit honoré de tous mwagize neza gukenyera abamama mwagize neza kwambara neza abagabo kugira ngo mwubahe buno bukwe ariko urugo ruruta ubukwe ubukwe ni umunsi umwe urugo ni ubuzima bw'igihe kirekire